Hello, hello, hello friend. Nongeye kubasuhuza mwese abantu mukurikirana ibiganiro byacu ahangaha kuri Bavandimwe TV. Ndabakunda cyane. Muzi ko turi kwiga kubara mu rurimi rw'Ikigande ahangaha kuri Bavandimwe TV. Wowe tubonye bwa mbere, kora subscribe. Uri kumwe nanjye Deo MC ahangaha kuri Bavandimwe TV. Yes, twatangiye ibiganiro byacu byo kubara amafaranga. Rero muzi ko twageze ku 1500. Reka dukomeze, dukomereze aho twari tugeze. 16, 16, 16 ni 1600. 17, 17, 17 ni 1700 mu rurimi rw'Ikinyarwanda. 18, 18 ni 1800. 19, 19, 19 ni 1900. 20, 20 ni 2000 mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ni uko nguko rero Umugande abivuga, akaba ari kubara amafaranga. 20 zikaba ari 2000 mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Wakoze cyane gukurikirana ibiganiro byacu. Wari uri kumwe nanjye Deo MC. Naho ubutaha. Ntimwibagirwe gukora subscribe hasi, ko atari amafaranga mba mbatse. Mwakoze subscribe, siko muri kuneza imbeba sha.